Ibyumweru bimaze kuba bitatu, ubwo ni iminsi 21 irashize ubwo abarepublike ndetse n'abademokarate baba muri Amerika cyangwa se ni amashyaka abiri ahura ahanganye ariko afata ibyemezo bigiye bitandukanye muri Sena, dore ko bavuga yuko mu bademokarate hagomba kuba harimo abasenateri 7 bagomba kuba bakwemeza ko ibi nari byo cyangwa se babanza kuba basinya bagasinyira ibintu yuko ibi bintu byemewe n'ishyaka ryabo. Gusa iminsi baye 21 muri leta ya Amerika habaye icyo twita government shutdown. Icyo gihe ni igihe abanyamerika cyangwa se leta ya Amerika ibitarimo arasohora amafaranga cyangwa se ingingo y'imari izakoreshwa n'abayobozi bari kuyobora icyo gihugu muri ako kanya. Gusa ibi ngibi ni ibintu bimaze iminsi bitavugwaho rumwe, dore ko bimaze kugira ingaruka zigiye zitandukanye, aho abakozi ba leta bagiye batandukanye bamaze kuba bakwirukanwa cyangwa se bamaze kuba bakinga imiryango, aho abakozi barenga 900 bimaze kuba byata akazi kabyo, ibindi 700 nabyo bikaba byarafunze burundu, hakabaho harimo n'abandi 700 bamaze kuba bakwiyemeza gukora akazi nubwo batari guhembwa. Ibaze ko leta ya Amerika kano kanya itari kubona umushahara iri guhemba umukozi wayo bitewe nuko batari kumvikana, amashyaka abiri atari kumvikana. Gusa ibi ngibi nkuko muri kubibona byaje kuba byakorwaho n'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'Ubugande n'ibindi bihugu byinshi byo muri Afurika, nabyo bigiye bifitemo akaboko kugira ngo iyi government shutdown ibe yarabaye. Icyo usabwa ni ugukora subscribe, ugakora na like ndetse n'igitekerezo cyawe, ukaza kuba wakwimenyera amakuru agiye acicikana hirya no hino, cyane cyane mu bihugu bya kure cyane iyo ngiyo muri Amerika. Dore rero ukuntu byatangiye. Ubundi mbere Donald Trump ataraza ku buyobozi bwiwe, ubwo hariho harayobora Biden yafashaga abantu bagiye tandukanye cyangwa se ibihugu bigiye bitandukanye biterwa n'ibintu bakoranaga bigiye nabyo bitandukanye. Nibwo rero yashoragamo amafaranga akavuga ati mwakira amafaranga y'inkunga. Ibyo rero nibyo Donald Trump yaje ari guhakana avuga ko ibi bintu rwose biri gusesagura mu mutungo w'igihugu, biri kugenda byangiza amafaranga y'abanyamerika, ari kugenda atakarira mu banyamahanga, kandi umunyamerika uri hano afite ibibazo bigiye bitandukanye. Aya mafaranga babahereza yakakwiye kuba yakemura ibibazo muri rusange. Ayo mafaranga rero niyo baje bari kuvuga abarepublike, bari kuvuga ukuntu hari amafaranga yagiye atangwa mu bihugu bitandukanye, bagenda bavuga ko aya mafaranga ari ugusesagura umutungo wa leta, bagomba kuba bawukoresha mu nyungu za leta ya Amerika apana abanyamahanga. Ibi ngibi umusenateri mukuru cyangwa se umusenateri wari uhari yitwa John Kennedy nibwo yaje guhaguruka mu nama yari yabaye y'abasenateri bateranye kugira ngo barebe ko bakwigira hamwe bakabona umusubizo w'ikibazo gihari muri leta ya Amerika, bakaba bashyiraho aya mafaranga y'ingingo y'imari agomba gukoreshwa na Donald Trump cyangwa n'ubuyobozi bwa Donald Trump. Uko byagenze rero, uyu mugore yahagurutse aravuga ati ibintu twarasunonosuye turusanga hari amafaranga menshi yagiye atakarira mu bihugu bigiye bitandukanye. Igihugu cya mbere bashyizemo cyangwa se igihugu cya mbere leta ya Joe Biden bahaga amafaranga ni igihugu cya Zambia yahabwaga amafaranga y'umurengera miliyoni zisaga 3 buri mwaka kugira ngo bagende barushaho kuba baboneza urubyaro. Ubwo uri kumva ni ukugura udupira, ni ukujyana udukingirizo, ni ukujyana nyine ibintu byose bigiye bikoreshwa mu bijyanye no kuba baboneza urubyaro ndetse
n'abagabo bakabasha kuba bakwisiramuza, bamara kwisiramuza ndetse bamwe na bamwe bakabasha kuba babafungira imyanya yabo y'imyibarukiro kugira ngo batazongera kuba basama. Ibi ngibi rero leta ya Donald Trump cyangwa se ubuyobozi bwa Donald Trump bwaje buvuga ko aya mafaranga adakwiriye kuba yava muri leta ya Amerika ajya muri Zambia, dore yuko aya mafaranga yakwiye kuba ari guteza imbere igihugu cya Amerika aho kuyashora mu bikorwa by'ubugoryi nk'ibyo ngibyo bidafitiye akamaro leta zunze ubumwe za Amerika. Dore rero bagarutse ku gihugu cy'u Rwanda. U Rwanda narwo ruri mu bihugu rwagiye rwakira amafaranga agiye atandukanye avuye muri Amerika, dore ko bohereza ibihumbi 500 buri mwaka byo kuba bagura amamodoka cyangwa se amabisi atwara abantu ndetse n'ibintu y'amashanyarazi. Aya mafaranga rero leta ya Amerika cyangwa se ubuyobozi bwa Donald Trump bwo muri aba Republike batangiye kuvuga yuko aya mafaranga nayo adakwiriye kuba yava mu isanduku ya leta agiye gufasha igihugu cyacu cy'u Rwanda mu bikorwa nk'ibyo ngibyo bidafite ahantu bihuriye n'inyungu za leta zunze ubumwe za Amerika. Uyu mugore John Kennedy yakomeje ku gihugu cya gatatu ari kuvuga kuntu kino gihugu cya gatatu bohereza amafaranga menshi cyane arenga miliyoni n'ibihumbi 600 afashishwa indaya z'abagabo ngo barusheho kugira ubuzima bwiza, bagenda bateka, biga ibintu byo guteka, bakora uturimo turi aho ngaho tw'amaboko. Murabizi neza bino bihugu nyine bishyigikira ibindi bihugu cyangwa se abantu bagenda bamamaza ubutinganyi hirya no hino ku isi, ugasanga babashoyemo amafaranga menshi cyane. Ari nayo mpamvu musanga ubutinganyi buri bweze mu gihugu urimo uherereye muri kunyumva muri kano kanya. Rero iyi guverinoma yaravuze ati ntago ibi bintu twabyemera kubera yuko biri kuza bitwara amafaranga ya Amerika biyangiza biyajyana mu bintu bidasobanutse. Twakomeje ku gihugu cya kane. Iki gihugu cyoherezwamo miliyoni 6 zo gufasha itangazamakuru. Ubwo ni hano muri Palestine. Ubwo ni abanyamakuru bagiye batandukanye bagenda babara cyangwa se bagenda batangara amakuru banagaragariza ibiri kubera muri Palestine ndetse n'intambara ziba zihabereye. Ibyo ngibyo ntago turi buze kuba tubigarukaho. Gusa uyu mugore yaje avuga ko ibi ngibi nabyo bidakwiriye, banonosoye bagasanga ari amafaranga menshi asohoka muri Amerika ajya mu bihugu bigiye bitandukanye, nyamara umunyamerika atameze neza mu gihugu cyiwe aho abandi bari kurya bakaryama. Bongeye kugaruka ku gihugu cya Lesotho, bagenda bakira ibihumbi 300 buri mwaka, aho aya mafaranga azafasha kwizihiza iminsi mikuru y'abatinganyi. Urumva abatinganyi ubundi muri rusange bagenerwa amafaranga na leta zigiye zitandukanye, Amerika ndetse n'ibihugu bimwe na bimwe by'i Burayi, kugira ngo barusheho kwamamaza ubutinganyi bwabo. Leta ya Amerika nayo yateraga inkunga bino bikorwa muri kino gihugu cya Lesotho kugira ngo ibi bintu birushaho gukorwa, abantu bagende babikangukira babizemo ari benshi. Gusa Donald Trump akavuga ati ibi ni ibintu bidakwiriye, ni ibintu bidashoboka yuko njyewe nshobora kuba nashyiramo amafaranga mbona hari ibibazo muri Amerika bihari bigomba kuba byakemuka. Mwumve imitekerereze ya Donald Trump, muze kwandika muri comment mutubwire nimba koko uyu ari umuyobozi mwiza, ibintu yakoze cyangwa se ibintu yakuyeho ari ibintu bizima bitanga icyizere ku gihugu ndetse n'abanyagihugu. Twakomeje ku kindi gihugu cya 7 aho gifata miliyoni ibihumbi 882 by'amadolari ya Amerika byo gufasha no guhugura abakoresha imbuga nkoranyambaga. Nyumvira nk'ayo mafaranga aba yavuye muri leta zunze ubumwe za Amerika ari kugenda gufasha ibindi bihugu bitazagiraho byungukira
muri Amerika cyangwa se abanyamerika bazabasha kuba bakungukira muri bino bihugu kugira ngo babafashe ngo kuba basobanukirwa uburyo bakoresha imbuga nkoranyambaga. Gusa Donald Trump akavuga ati ngiye n'itsinda ryane twanonosuye bino bintu dusanga aya mafaranga ari mu ngingo y'imari ya Amerika asohokamo umunsi ku munsi bafasha bino bihugu. Dufata umwanzuro yuko ibi bintu tugomba kuba twabihagarika kugira ngo igihugu cyacu kibe gitekanye. Gusa abademokrate bo bakavuga ati kugira ngo rero tubyumvikane tube twasinya kuri zino mpapuro cyangwa se twasinyira aya mafaranga y'ingingo y'imari agiye kuba yasohoka muri leta ya Amerika, nuko mugomba kuba musubizaho ayo mafaranga yose cyangwa se abo bantu bose tugenda dufasha mugomba kubasubiza amafaranga mwabambuye kubera yuko ni ibikorwa bigomba gukomeza. Bamwe bakavuga ati ntago bishoboka yuko twebwe twahereza amafaranga aba bantu cyangwa se bino bihugu tugenda dufasha kubera yuko nta kintu na kimwe ribuze kuba byakungura leta ya Amerika. Twakomeje rero ku gihugu cya 8 cyakira miliyoni 4 n'ibihumbi 200. Ibi miliyoni 4 n'ibihumbi 200 by'amadolari ya Amerika abagande bohererezwa cyangwa se Uganda ifata aya mafaranga nanone yo gufasha abatinganyi ndetse n'abantu bagenda bamamaza ubutinganyi muri kiriya gihugu cya Uganda. Leta ya Amerika nayo byagaragaye yuko yateraga inkunga abatinganyi bose bari muri Uganda kugira ngo babashe kuba bagira ubuzima bwiza, babashe kuba bakora ibikorwa byo kwamamaza ubutinganyi, kwa kundi bisiga amarange, kwa kundi ubusanga abatinganyi nta nakazi benshi baba bagira, babarya kuri aya mafaranga. Leta zunze ubumwe za Amerika ndetse n'ibindi bihugu by'i Burayi bisa nkaho bifite ikibazo mu mutwe, boherereza bano bantu nyine kugira ngo babashe kuba bakwitabwaho, babashe kugaragaza yuko ari ibintu byiza cyane kuba baba ari abatinganyi. Gusa ibi bintu aba republike baje bavuga ngo ibi bintu ntago bikwiriye, nta nubwo bishoboka yuko twebwe twabishoramo amafaranga yacu kubera yuko aya mafaranga yakakwiye kuba yagira ibintu byinshi akora muri Amerika. Niyo mpamvu rero Donald Trump akimara gutorwa ari byo bintu yahise akora bwa mbere, avuga ati hari amafaranga ngomba kuzahagarika agenda ajugunyangwa hirya no hino mu isi kubera yuko tubona muri leta ya Amerika asohoka mu ngingo y'imari nta kintu na kimwe amarira igihugu cyacu. Akaba ariyo mpamvu yafashe umwanzuro yo kuvuga ngo reka aya mafaranga nyahagarike, ubundi ntangire kwiyitaho ubwanjye, ntangire kuba nakwikunda ku giti cyanjye. Murumva rero uyu muyobozi ni umuyobozi ufite ibintu byinshi yagiye ahindura muri sosiyete ya Amerika cyangwa se mu mutungo wa Amerika. Yagiye agarura amafaranga agiye atandukanye. Gusa uyu musenateri John Kennedy yaje nanone yongera kuvuga ngo hari amafaranga muri kuvuga yuko ngo twakuyeho tutarimo turatanga nk'inkunga zifasha abanyamerika mu bijyanye no kwivuza. Gusa abo bantu bivuza ubu usanga bakoresha amafaranga mu buryo butari bwo, aho yatangaje avuga ko ubundi inkunga yemerewe umunyamerika mu bwishingizi mu kwivuza biba ari umunyamerika udakorera amadolari 100,000 ku mwaka. Iyo adakorera amadolari 100,000 ku mwaka aba ari wa muntu nk'ano mu Rwanda. Murabizi mu Rwanda byigeze kubaho ugasanga hari abantu batinjiza amafaranga runaka, ugasanga leta iri kugenda ibishyurira mituweli. Ibi nabyo baje kubisuzuma baravuga ngo aya mafaranga hari abanyamerika bayakoresha mu buryo budakwiriye, ugasanga umuntu yinjiza 200,000 ku mwaka nabo ari gushaka kuba yarya kuri aya mafaranga y'imfashanyo afasha abantu batishoboye muri leta zunze ubumwe za Amerika. Gusa ikibazo cyakomeye cyane aho abantu bari kugenda babura akazi, ibiribwa biri guhenda, abantu bari kubura uko bagenda mu modoka, abantu bari kubura uko bataha mu ndege,
indege ziri kugenda zihagarika akazi kabyo, ndetse n'abantu bagiye batandukanye bari kugenda bavuga ngo ibintu byakomeye muri Amerika, ndetse n'abashoramari ba Amerika cyangwa se bashora muri Amerika batangiye kubona ko igihugu kitameze neza, batangiye gushora mu bindi bihugu kubera ko Amerika byagaragaye yuko ifite ikibazo gikomeye kandi kiri mu buyobozi indani. Mbibutse gukora subscribe rero, tuzagenda turebera hamwe ibintu byagiye biranga cyangwa se ibintu uko bigenda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bitewe na kino kibazo cyo kuba batari gusohora amafaranga ku gihe.